ikibazo cya mbere Beka yakoze imyaka 50 imyaka 50 muri banking ni ikintu kimwe ashaka Juliane nka top manager. So Beka imaze imyaka 50 muri business ko mvuga ni igihe kirekire ariko muri icyo gihe cyose twagiye dukurana n'u Rwanda nk'igihugu kandi cyane cyane twagize cross igaragara mu myaka 20 ishize kuva igihe igihugu cyacu cyabohowe kugeza ubu ngubu niho twagize iyo urebye mu mateka ya Beka niho twagize ibihe byiza no gukura no gusapotinga igihugu cyacu nka bank muri icyo gihe hari ibintu byinshi hagiye hazamo gukoresha ikoranabuhanga n'ibintu ntabwo bimaze imyaka myinshi tugerageza kuba ku isonga y'ibyo y'izo mpinduka ziri muri business yacu kandi twagiye dukura ubu ngubu dufite ama branches agera kuri 80 mu gihugu cyose twifashije aba agents gukora business yacu dufite aba agents barenga 1000 mu Rwanda rwose twagiye tugerageza uko dushoboye kugira ngo abakiriya bacu babone service hafi bishoboka kugira ngo tushobore kubagezaho service zacu so hari ibintu byinshi twagiye tugeraho ubu dufite abakozi barenga 1000 muri bank hirya no hino mu gihugu kandi na n'ubu turacyari ku isonga mu mabanki yose dufasha businesses kwagura imirimo yabo ariko dufasha n'abantu n'abaturage mu bintu byose muri gahunda zose baba bafite iyo bashaka kugura inzu iyo bashaka kugura imodoka se cyangwa iyo bashaka no kuguza kugira ngo bohereze abana babo mu mashuri kandi cyane cyane icyo dukangurira abanyarwanda ni ukwizigamira turabibafashamo twashyizeho product zituma abantu babona inyungu iyo bazigamye ku buryo bashobora no kuzayakoresha amafaranga yabo bageze mu zabukuru cyangwa bafite gahunda iyo ari yo yose yego kuri icyo ngicyo mutubwiye ko Beka yagutse mu bishize habayeho kwavuga tugomba ko Beka ishobora kujya no muri East Africa ikava mu Rwanda gusa so ubu ngubu igihari ni uko dufite branch iba muri Kenya ariko iyo branch ntabwo ikora nka bank ntabwo yakira amafaranga y'abakiriya ariko ni branch idufasha mu rwego rwa relationships kuko hari abashoramari benshi bazaturuka muri Kenya hari ibintu byinshi bikorwa muri sector ya financial services bikorwa muri Kenya so branch yacu idufasha kuguma tuhagaze neza muri East Africa kandi ikanatureberera impinduka ziba muri market ku buryo natwe twakomeza gutera imbere dufite ingamba zo kwagura Beka tukayitwara n'ahandi henshi ubu ngubu ntabwo birakunda neza uyu mwaka ntabwo tubifite muri uyu mwaka gahunda ariko mu myaka iri imbere nk'umwaka utaha imyaka iri imbere turashaka gutangira kujya no mu mahanga gutanga serivisi zacu kuko u Rwanda rufite isura nziza cyane abantu bose barugana bumva serivisi itangwa n'abanyarwanda ari nziza bafite ukuntu ba trust ni ikintu gikomeye muri banking ni trust icyizere kandi twumva icyo cyizere twakigira n'ahandi abantu bakatugana tubaha serivisi tuvuye kwiga gatoya tukagera no ya bank hari mu minsi yashize mu gihembwe gishize BNR ya money reforex abaturage nabo usanga bavuga inguzanyo rate yari iri hejuru Beka muvuga iki hari gahunda mufite so dufite gahunda ntabwo ari ukugabanya rates ariko hari model nshyashya dufite yo gushyiraho inyungu kuri ku nguzanyo ireba na risk iyo tubona umuntu afite ingwate nziza tubona umuntu dukorana imyaka myinshi cyane kandi nta kibazo twagiye tugirana hari ukuntu tugenda tubagabanyiriza inyungu kuko tubona ko ari abantu twakoranye igihe kandi bafite business zikora neza ariko ntabwo tuvuga ko tuzagabanyiriza abantu bose abantu baje bafite risk nyinshi ntabwo dushobora kubagabanyiriza inyungu ariko abantu tumaranye iminsi dukora bakora neza bafite ingwate zigaragara kandi na business zifatika
turareba ukuntu tugabanyiza inyungu ariko nanone kuko natwe amafaranga dukura tuyafata amafaranga ku masoko amadepo aza muri banki to turareba n'abantu benshi baza kudepoza amafaranga muri banki kureba ukuntu twagabanya iyo nyungu kuko nta kuntu twagabanya inyungu inguzanyo inyungu kuri depo zikiri za zindi tutareba ukuntu byose tumanaginga ariko turiza abantu ko iyo bafite business igaragara neza bakatwereka ko babimanaginga neza tureba ukuntu tubagabanyiriza inyungu nanone mu Benin giheruka kuvuga yagaragaje ko hari ikibazo cyo mu kwishyura imyenda mu mabanki so muri Beka bimeze gute ese bigira ingaruka zingana gute so byagaragaye cyane muri uyu mwaka ushize w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu ubukererwe ku nguzanyo bwariyongereye kandi ntabwo ari muri Beka gusa n'ahandi hose muri markets byaragaragaye akenshi ubona ko business n'imibare ya statistics irabyerekana business ntabwo yari imeze neza cyane nk'uko mu myaka ishize yari imeze kandi biragaragara muri banki kuko twabonye ukuntu abantu baza batugana gushaka inguzanyo byaragabanutse iyo ugereranyije n'uko byari bimeze hanyuma n'ubukererwe akenshi mubona abantu b'abacuruzi bajya gucuruza ibintu bakuye hanze nko mu Bushinwa nka hehe kandi iyo urebye n'amafaranga yo mu Rwanda yataye agaciro mu buryo bufatika kugira kandi no kuyabona ayo madolari ku masoko muri iki gihe ntabwo byoroshye cyane bituma abacuruzi biragiraho ingaruka business zabo zigakererwa kugira ngo bayabone bajye kurangura no kuzana ibintu byabo hano biratinda byose bigatuma business isa nkaho itameze neza cyane ariko Benin naho iradufasha cyane maze iminsi turakorana na Benin n'amabanki yose ku buryo uyu mwaka twize ko ibintu bizagenda neza cyane na business ikiyongera noneho tujye mu gice cya nyuma kijyanye cyane na iterambere ry'abagore ubungubu muri rusange tubwira muri rusange no mu by'umwihariko muri Beka abagore na banking mushingire kubera ko ari muri crypto ariko mu by'ukuri abagore na banking bimeze gute noneho by'umwihariko na Beka so muri rusange abagore bahawe ijambo mu Rwanda ibyo bintu birazwi u Rwanda rwifashe neza mu bihugu biteza imbere abagore no muri banki ntabwo twasigaye inyuma iyo urebye nko muri parliament turi aba mbere ku isi iyo leta itangiye gahunda akenshi mu Rwanda na private sector irakurikira so natwe rero twarakurikiye iyo ureba muri banking mu mabanki ari hano mu Rwanda hari nk'atatu cyangwa ane ayobowe n'abagore including Beka hari nka Eco Bank iyobowe n'umugore hari Crane Bank iyobowe n'umugore birahari ntabwo ari ibintu bidahari muri banking ariko iyo urebye no mu bakozi ba banki aba branch managers hirya no hino mu gihugu abenshi ni abagore reka mbahe n'urugero hano muri Beka muri executive team ni ukuvuga ngo abantu bamanaginga akazi umunsi ku wundi muri Beka igizwe n'abantu batandatu harimo abadamu batatu n'abagabo batatu muri staff abagore nibo benshi abagore nibo bafite 53% in general abakozi bose ba Beka abagore barimo 53% mu bakozi bose iyo urebye no mu managers aba head of department managers hari abagore n'abakobwa benshi tubona ko bizana n'umwuka mwiza ku kazi kuko buriya abagore mu bintu bya risk ni abantu ushobora kwizera ntabwo bapfa gutanga inguzanyo batarebye neza business n'abo bantu bagiye kuziha so bituma tugira balance nziza
muri business yacu Yeah.